Okay, so guys, ndabona project lecture ya duha, ndabona nyigeze kumusozo. So ubu rero nange ku learning ndebe kwikora tu, sibyo? So ndakanda no kuri start hano ni makanda deja urano ko siri kuyange nyeretse ko na error irimo nyeretse ko ya running. So icyo ngiye gukora ni iki? Ngiye gupressing hano kuri start push button ya mbere ndebe nimba iyi coil iri hano yaba energized. Niba energized iyi block iri hano it changing a position ize hano mukanga utambuke bisto yangi soke nibyo ngiye kureba ko bikunda. So guys, have a look. Ngiye gupressing kuri push button. Urabona ko pisto yange isi soka byumvikane ko this inuzi meze neza mbese iraraninga. So rero dufite ningi yano iri single acting cylinder nayo netu ko sinizoido iri hano isol tree niba energized pisto yacu irasoka nibyo tugiye kureba. Ni kuri push button ya gatatu niyo iri we commanding, then the pressing hano mite mbona ko isotse ona ku isotse. So it means like my project ran well. So ona rero nuzi ya gatatu inuzi ya gatatu ya kabiri hano sorry start push button ya kabiri yo iratwereka yuko ni to pressing hano turaba tukoze energized kuri side ya solenoido kuri direction control valve iri energized electrically kuri sol 2 niba energized I block iri hano ira changing a position ize hano ubwo pisto yacu tisubira mu ndani nibyo tugiye kureba depressing kuri start push button ya kabiri sorry what I have to do first ngomba kwanza ku stoppinga iyi system. Okay, ara namaze ku stopinga kuko ko yari iri energized nyuma mvu yari yanze. Ariko none ni ma pressinga irasubirayo. Urabibona ku isi subirayo. So guys, kuna ikoze rero nabindi na bintu byinshi uko mubireba nyine connection kunimeze ni nako namwe mugomba kubikora. Sinzi nimba wenda bihagije cyangwa se nabohereza project namaze gusavinga muri machine then tukareba ko byaza kuza ku kuvamo neza. Okay, so reka ngende reka mbigire binini kugira ngo mubashe kubibona neza. So guys, uko mubibona iyi niyo pneumatic circuit niyo twakwita nka power circuit. Iyi ni power circuit dukorera mu dukoresha ibikoresho bya pneumatic ariko bikaba manipulated amwe na control circuit yacu ngiye kubereka. Muri make ukuntu bimeze gutya niko mugomba kubiconnecta, murabona ko bimeze neza. So reka rero mbereke na control circuit. Okay, uko mubibona rero iyi niyo control circuit yacu. Iyi niyo control circuit yacu ndabona igaragara neza cyane. Reka nongere nkore zoom gato. Murayibona neza niyo ngiyo. Ni control circuit yacu kunimeze inyo assignment lecture ya dua ejo ako mubibona murabona ko rono imeze fresh. So kuvuga ngo ndamutse nkozi ke bita manipulated ntangije hano ana kuri start push button no sorry kuri start bahita kuri normal simulation niko bayita buto ya green normal simulation ni ma pressing itikwereka directly yuko nuza yawe na ererijemo ubwo bivuze ko nu manipula irakunda. So rero guys, inyo experiment bari baduhaye gukora rero ubu ngubu ngiye kwitegura muri indi rero nakuye kuri YouTube nono yo iri automatic cyane nako nimara kugakora ndakabereka bro. I project ni I software ni nziza cyane izazigufa yagufasha mu gihe cyose uri mu rugo ushaka gukora utuntu usubira mutuntu ushaka kwiyugura kubumenyi na ukicara hasi ukavumbura ibyawe ukavuga ati ni pressing iyi buto iyi cylinder izasohora pisto iyi pisto nigera hirya imanipule
limit switch ni mara kumba manipulated yongera nayo icharende cylinder hasi iyo yongera nayo imanutse hasi nayo imanipuli kindi kintu mbese byakora nka cycle. So guys, let me do my effort ngirango myinshaka ama project menshi na kwigira muri software kuko nabonye ari nziza cyane kandi yatugirira kamaro mu buzima. So ugira ikibazo rero aranyandikira inbox, murakoze cyane. It's your friend Claude. Thank you. Murabona ko project yanjye imiraraninga koko na kibazo. Rero iyi ngiyi nshatse none nange nayikora automatic ndamutse ndebye ko yaza kunyorera. Anyway guys, reka tunge dusubire, ugira ikibazo aramamagara ngumye kumuyobora, murakoze.